ko ku munsi wa karindwi Imana yaruhutse. Ababyibuka muzamura amaboko cyangwa mwandikaho hasi amaboko gazamuye, byandike ndahita mubona muntu w'Imana. Uyu munsi rero naje nipambye. Iyo bavuze kwipampa itubona kazungu umupasiteri wipambye ufite inda yahawe n'Uwiteka kubera umurimo w'Imana akora. Uyu munsi tugiye kureba ukuntu Imana yashize Adamu na Eva muri Edeni. Oya, ni Adamu gusa, Ava ntabwo yari yaje, ntabwo yari yabonetse, yashizemo Adamu.